Eyo, tubanze kubashimira, nshuti bakunze mukurikirana Ikamba Rwandan Show. Uyu ni wa mwanya mwiza wacu twihaye bita Story Time. So murabona ko imbere dufite umusore ushima Imana. Ntabwo namuvuga byinshi, reka mbanze muhe karibu ku kiganiro mu Ikamba Rwandan Show, ikiganiro cyitwa Story Time. So reka tubanze tukumenye nk'abantu bari inyuma ya kamera kugira ngo tugane tuziranye. Umuntu turi kumwe, uyu musore ninde? Dufatanye Kwizera Modeste. Uraza kongera ijwi kugira ngo tukumve. Dufatanye Kwizera Modeste. Dufatanye Kwizera Modeste. Okay, Kwizera Modeste, turagushimira mbere na mbere ko uduhaye umwanya tukaganira. Tugiye kuganira n'abantu barenze umwe, twishime kugira ngo twese turusheho kumarana irungu. Urabona Kigali yararakaye, natwe turakaye, ntabwo byavamo. So Modeste ninde? Ni umusore runaka, ni umupapa runaka, ni uwahe, atuye he? Ese muri make Modeste muri rusange ni muntu ki? Ni umugabo ushima Imana. Ni umugabo ushima Imana. Ni umugabo ushima Imana. Yego. Dusobanura umwirondoro. Modeste ni umuntu w'umupapa wubatse, ni umuntu w'umupapa ufite abana, ni umupapa ingaragu? Wubatse, afite abana babiri. Afite ubwo mpereye umwana azajya mu umukuru azajya mu wa mbere segonderi umwaka utaha, afite n'undi w'umuhungu umwe. Ibindi ubwo wahera ahangaha. Yes, urumva ko ari ikintu bita kuba umubyeyi, ntabwo ari ikintu cyishakishamo bitewe n'uburambe ugifitemo. So rero reka twongere tugushimire. So Modeste, hano rero tujye kuganira, nta mpamvu yo kwikaruma cyane, nta mpamvu yo kugira ngo iki, icyo dushaka ni ngo tuganire, duhuze ibitekerezo twese hano, twumve inkuru zadusetsa duseke, zaturakaza turakare, ariko turusheho kunezerwa n'uyu mwanya tuba tubonye wo kumenyana, sibyo? Yego. So Modeste, njye rero nitwa Kamba. Nga. Ikiganiro n'ubundi ni Story Time ku Ikamba Rwandan Show. Nkaba nkubwira ko tunejejwe no kuba aka kanya tugiye kuganira nawe. Modeste, nkusanze uri hano, musaba ko tuganira, nkubonye street gutya ku muhanda, sinzi ngo wari uri mu duki, ariko ndagira ngo unsobanurire kubera icyo uri hano. Nyine ndi mu kazi. Uri mu kazi? Yego. Okay, Modeste ari mu kazi, uri ku gahigo nyine ka Kigali. Yego. Okay, Modeste rero uri umunyarwanda? Ndi umunyarwanda. Nimba uri umunyarwanda, ufana iyo kipe? Ndi umureyo. Uri ikireyo kazi. Iyo mvuze Rayon ntanga n'amashyi, nkavuga ati ndi umureyo full. Uri Ndi umureyo umureyo. wuzuye, kuko Rayon ndabibaha full, yaba iri mu bihe bibi n'ibyiza. Okay, so Modeste, ufana uyu muhanzi? Umuhanzi? Yes. Ni Bruce Melody waguze imodoka y'intambara kandi nta gihugu arimo gifite intambara. Eh? Ni Bruce Melody. Ni Bruce Melody? Yego, yakoze saa moya kandi dutaha na saa 3. Waduha akapera k'indirimbo imwe ya Bruce Melody? Saa moya. Ah, ako ntabwo ari akapera, iryo ni ijambo. Modeste, kuri guhunga kamera, kuri kwiga. Oya, ntabwo ndi guhunga kamera. Urumva ajya kubara saa moya. Hari igihe twageze muri lockdown, twari dufite saa moya, urumva bagavuga ati tugomba kujya dutaha saa moya. Icyo gihe saa moya zarabaye tu. Urumva ko yaduhanuriye. Yego. Dore ariko iyo turashaka saa moya akapera. ya Bruce Melody, Bruce Melody ntabwo yabirenga ya saa moya yo kugira ngo nyine tubeho dutaha saa moya. Ushobora kutubwira niyo mpamvu ituma wumva ko Bruce Melody ari umuhanzi wa mbere kuri wowe? Ah, impamvu mubaha Bruce Melody ni umukapo, ari hejuru. Ni umukapo, nese ubu njye ndi hasi? Wowe uri hasi. Ndi hasi kubera iki? Impamvu uri hasi, ubu se wari wagenda muri Barabasi? Muri Barabasi se nagiye muri Shira Umuteto. Hmm? Nagiye muri Shira Umuteto. Akari igukwiye nyine. None se urumva undi afite Barabasi kandi Barabasi ni intama, ni imodoka y'intambara. Ni imodoka y'intambara. Yego. Kandi muri iki gihugu nta ntambara irimo, umuntu ahita agura imodoka ya miliyoni 500. Okay, Modeste, ugiye kutubwira inkuru mu buzima bwawe yaba yarakubayeho ikagushimisha kuva wabaho. Ikanshimisha? Yego. Inkuru yambaye ikanshimisha ni ukuba ndangije kwiga umwaka wa gatandatu segonderi, nahise mbona akazi. Wahise ubona akazi ukisoza kwiga, urumva ko ayo ni amahirwe agera ku bantu bake cyane. None Ni se na Modeste, bakeya. wize iki? Akazi ka leta. Wize iki? Amashanyarazi. Wize iby'amashanyarazi, so urumva ko n'umuntu wakenera gukoresha amashanyarazi. Yaguhamagara we nka Modeste, akaza ukamukorera udusezeranyije ko abafana bacu utabahangika. Yego. I know. Wabakora ibintu bakavuga bati "Muzuri kabisa." Yego. Okay, so Modeste, ikintu cyakubabaje, ariko ndagira ngo mu rwego rwo kutubwira inkuru, utubwire nyine inkuru irambuye fresh. Ndagira umbwire inkuru uko yatangiye n'uko yarangiye, kugira ngo abafana nyine barusheho kuyumva neza. Ikintu uyu munsi wababaye mu buzima cyane, byari byagenze gute? Umunsi nabaye mu buzima ni umunsi nirukanwe mu kazi nari mazemo imyaka 9. Umunsi wirukanywe mu kazi wari umazemo imyaka 9? Yego. Byagenze gute kugira ngo wirukanwe kuri uwo munsi? Ni umunsi bambwiye ko nagambaniye igihugu, kugambanira akazi nari ndimo. Bakubwiye ko wagambaniye akazi? Ni ukuvuga ngo baraje barambwira ngo iyi konteri yari iri hano, kuko ari Modeste wayitanze, egare kuba yayibye. Egare ko bagushinjije ubujura kandi uri inyangamugayo. Banshinje ubujura kandi ndi inyangamugayo, kandi ari nako kazi nkoramo. Yego. Bakwandikiye ilettre cyangwa babikubwiye n'umunwa? Ntacyo. Bakubwiye bati butashye? Narabyumvishe kuko mugenzi wanjye baramufunze, byumvishe mpita niruka Kinyarwanda. Niwe wirukanye, ntabwo bakwirukanye? Habe ni lettre bigeze bampa. Urumva ko wagiye Bugesera. Nagiye Kinyarwanda. Ahubwo. Iyo niyo nkuru yakubabaje byataye? Bya danger. Mwese Modeste, urumva ko uri umuntu w'umupapa, reka twiganire. Nanjye urabona ko ndi umujene, ndi urubyiruko. Yego. Nta bya danger, ntabwo naba ngusuzuguye, sibyo? Mm. Modeste, uribuka uri imanzi? Yego. Uribuka? Ndibuka. Ni ryari wibuka, ryari ukiri imanzi? Mu gihe ntarabyara. Ryari, umwaka? 2013, 2013. Wowe butaye kera ukivuka. 2013, ntarabyara. Mu gihe ntarabyara nari imanzi. Wari imanzi, none Yego. wabaye ingenzi. Sawa. Wabivuga. Okay, so Modeste, urumva rero ko ikiganiro tuba turi gukora ni ikiganiro cyerekeranye ku buzima busanzwe, kugira ngo twiganire nk'urubyiruko, dutere story abari hirya no hino babone uko tubayeho, batumenye iki, sibyo? Yego. Ese Modeste, aka kanya Modeste ni muntu twumvishe w'inyangamugayo? Yego. Ni umuntu twumvishe wikundira akazi, ni umuntu twumvishe ukunda no kugira abantu inshuti, sibyo? None se Modeste, ikintu cyagutunguye nacyo cya mbere ni ikihe? Ikintu cyantunguye? Cyagutunguye ukavuga ati "Hano ndatunguwe kabisa." Ubwo icyambabaje cyarantunguye n'ubundi. Icyakubaje igihe wirukanwe? Yego. Nicyo cyagutunguye? Natunguwe no kwirukanwa bitandukanye. Yego, ntabwo nahise ntungurwa nirukanwe mbere na mbere, nahise ntungurwa nabwo. Okay, uri umu ADEPR, uri umugaturika, uri Muri umuyisilamu, nta Katolike. dini ugira? Katolike. Uri Uri Umugatolika. kubaza byinshi, yego. Muri make agatama urakanywa? Gake gake, ariko. Usomaho gake, eh? Kabaye na kenshi nakagotomera. Kabaye na kenshi wakagotomera. Ntabwo ari Modeste, kenshi. intara z'u Rwanda ni zingahe? Intara y'u Rwanda ni 4, hongeremo umujyi wa Kigali. Okay, urumva ko ibisomo. Modeste, reka tugushimire kubw'iki kiganiro duhaye. Ciao ciao.